Kera hariho umugabo akitwa Ruzirabwoba. Bukeye abyara umuhungu amwita Bwoba Burakiza. Burya ngo izina ni ryo muntu koko. Uwo Bwoba Burakiza yabyirukanye ubwoba bwinshi cyane. N'aho amariye kurongora, akajya abwira umugore ngo namuherekeze ajye hanze igihe cya nijoro. Nuko bibaho, umugore bimaze kumurambira, aganyira bagenzi be ati: "Igihe mundeba uku nguku nararigushije. Muzi yuko umugabo wanjye adashobora gusohoka namuherekeje." Nuko bagenzi be baramuseka, barangije baramuhana, baramubwira bati: "Ntiwazagashobora wo gacwaho. Maze rero ugende, nakubwira ngo umuherekeze uzabyemere nk'uko bisanzwe. Maze nimugera hanze ugaruke mu nzu ukinge ukomeze, umureke amare nk'amasaha 2 hanze cyangwa 3, ubwo bwoba buzamushiramo burundu." Umugoroba umwe uza kugera, ijoro rirakuba, igicuku kinishye, umugabo ashaka gusohoka hanze, abwira umugore ati: "Mperekeza." Umugore arangije aramuherekeza, bamaze kugera hanze umugore aramwibeta, asubira mu nzu, urugi ararudanangira. Hashize akanya umugabo ati: "Mbe nyiranaka?" Ategereza uwamwitaba araheba. Umugabo ubwoba buramutaha, ava mu musarani aza yirukanka, akoze ku rugi asanga ruradanangiye. Ati: "Kirandiye wa mugore we, kingura." Akomeza guhata ariko ahondagura urugi, ariko umugore aramwihorera ati: "Nikikwice, n'ubundi ntacyo wari umaze." Umugabo ati: "Koko uremeye ndapfuye, uremeye upfakaye imburagihe." Amusaba imbabazi biratinda, umugore amubera ibamba. Umugabo amaze umwanya abona ko ntacyo abaye, arangije abwira umugore ku neza ati: "Noneho ubwoba nabushize, hehe no kongera kugira ubwoba." Umugore ati: "Kugira ngo nemere ko washize ubwoba, zenguruka inzu yose ugende uvuga nkumva, ndetse ujye n'inyuma ye mu rutoki, hanyuma nugaruka ndagukingurira." Umugabo arangije arabikora, agaruka mu rugo, umugore aramukingurira. Amaze kugera mu nzu umugabo aramubwira ati: "Burya ubwoba ni ububwa koko." Undi ati: "Ahubwo ni bwiza, kuko n'ubundi ubugabo butagaruka bubyara ububwa." Nuko bukeye umugore yihutira kujya kubibwira bagenzi be ati: "Ibyo mwampannye koko byabaye byo, ubu bwoba yarabushize." Abagore nabo bagenda babwira abagabo babo ngo Bwoba Burakiza ubwoba yarabushize, ku buryo noneho avuga ngo n'icyananiye abandi we yagikora. Abaturanyi ba Bwoba rero bakamwanga kubi, kuko yabarushaga ubukungu cyane. Bari barashatse ukuntu bamunyagisha ibwami byarabayobeye. Nibwo bagiye ibwami bajya kumubeshyera, babwira umwami bati: "Bwoba yaravuze ngo ubwoba yarabushize, ngo n'icyananiye umwami ngo we yagishobora, ngo ndetse n'umwami ntiyamuhangara." Ibyo babigira bamubeshyera kugira ngo bakunde bamucishe umutwe. Nyamara burya ngo iyakaremye ni ikamena, kandi ngo umwanzi agucira akobo, Imana ikagucira akanzu. Muri icyo gihe hari hariho imbogo yari yarigize ishyano, yabaga mu ishyamba yari yarabujije umwami kurihingamo. Nuko umwami amaze kumva ibyo barega Bwoba ati: "Nimuhamagare ako kantu kaze nkabaze." Batuma kuri Bwoba ngo ahagere, umwami niko kumubwira ati: "Niko sha, harya ngo ubwoba warabushize?" Bwoba ntiyari azi icyo yahamagariwe. Ati: "Nyagasani, ubwoba narabushize, ndakakuroga." Umwami ati: "Urabyiyemereye? Noneho ibyo bakuvuzeho byose nibyo. Maze ujye kurwana n'iriya mbogo, nuyica uzagaruke nguhembe, ariko nikwica uzahere mahere." Bwoba ati: "Ese nyakugira Imana mu Rwanda, imbogo yakunaniye n'ingabo zawe, njyewe urabona nayishoboza iki?" Umwami ati: "Uranga kujyayo ndakwica, kandi nunakunda kujyayo nayo izakwiyicira. Byose ni hahandi hawe, hitamo ikikubereye kizima." Nawe ati: "Mpisemo kugenda, ruzaca Imana." Yegura icumu n'umuheto aragenda. Ubwo abantu bose bari bicaye ku dusozi ahirengeye ngo barebe ukuntu imbogo iri bumwice. Akigera mu ishyamba imbogo yamukubise amaso iza yirukanka. Bwoba ubwoba buramutaha, intwara azifasha hasi yurira igiti. Maze kubera ubwoba bwinshi yari afite akomeza kucyuriragira mu bushorishori, arakomeza akirenguka hejuru. Yaramanutse agwa ku mugongo wa ya mbogo, ayigundira amahembe arakomeza. Imbogo irikanga, maze si ukwirukanka birakomera, ishyamba ryose irarimara. Bimaze kuyirambira iratoroka ijya mu giturage. Bayibonye bavuza akamo bati: "Wa mugabo yashize ubwoba koko arayizanye." Umwami abyumvise arasohoka aravuga ati: "Murakanyago." Ntimwari mwaravuze ngo yarananiranye? Singuriye umugabo utagira ubwoba arayizanye. Ati ngaho rero se kandi nimuyitere mwokanyagwamo. Imbogo bayitera Bwoba yiri ku mugongo, imbogo irahirima. Umwami aramubaza ati Bwoba we, kugira ngo woye kwiyicira mu ishyamba uyizane ni ukubera iki? Bwoba tumva rero, nabonye ko ninyitsinda mu ishyamba nzabikubwira ntubyemere, kuko ntawe twajyanye, mpitamo kuyikuzanira. Nuko umwami biramutangaza cyane, atangazwa n'amagambo Bwoba amubwiye, arangije arishima cyane aramushima, aramubwira ati umva rero Bwoba, nta kindi rwose mbona naguhemba pe. Ati nguhaye inka nyinshi cyane, nguhaye n'imisozi myinshi, bariya abaturanyi bawe bose ugende ubatware, ubategeke ndabakugabiye. Maze Bwoba arataha, aragenda asubira iwe asanga umugore we n'abana be, ba baturanyi be bose, aragenda ababera umutware arabategeka, abayobora neza, baratunga baratunganirwa, ubwoba burashira, arakomeza aba umugabo w'ikirangirire, abana n'abantu be neza, Bwoba agera kure. Si njye wahera, hahera Ubwoba n'ubwoba bwe. Umunsi umwe umuntu wategaga inyoni yateze umutego we mu byatsi, hejuru yawo ahamisha amasaka menshi. Inuma zije zirayahasanga, umutware wazo arazibaza ati aya masaka yamenwe n'iki aha ngaha? Nimube muretse kuyatora tubanze tujye inama. Izindi numa ziranga zihera ko ziramanuka, zikigera hasi zifatwa zose. Umutware wazo arazibwira ati sinababujije mukanga, nimugerageze kugurukira icyarimwe, ahari murava muri uwo mutego. Zirangije zigurukira icyarimwe, ziterura wa mutego zirawutahana. Zigeze imuhira ziribwira ziti tugize dute se kandi ko tutabasha kuwikuramo? Umutware wazo ati nimuze dusange umutware w'imbeba, ahari yashobora kudukiza. Nuko ziragenda zisanga umutware w'imbeba aho yari yicaye ku ntebe y'ubutware. Zirangije ziramubwira ziti twagize ibyago, none tuje kugusaba ngo urebe uko wadukiza. Umutware w'imbeba abwira ingabo ze ati nimuce uyu mutego vuba vuba. Nuko ziwahuramo amenyo zirawucagagura, inuma zikira ubwo ngubwo. Maze zibwira imbeba ziti mubaye inshuti z'amagara. Nuko zihera ko zirataha. Natwe rero twirinde gukorakora no gutwara ibitatugenewe, dukurikize inama z'abaturuta kandi tujye twibuka gushimira abatugirira neza. Baturinda kugwa mu mutego w'ibidutera amatsiko ashobora no kudukururira ibyago.